Shalom. Ya makuru yanyu amahoro y'Imana kuri mwese. Ya ni Sadiki rero ugarutse kuri YouTube channel turabakiriye cyane. Umunsi tubafitiye amakuru ashobora kuba atakiri breaking news cyane ariko se waba warigeze wumvaho ikitwa Hills Act yatangajwe kwa mbere tariki 27 z'uku kwezi kwa karindwi na Mitch McConnell umuyobozi wa Senate. Warayumvise cyangwa se utarayumvise ubane natwe kuko hari ibindi tugiye kuba tuvugaho cyane cyane nk'amatariki aya mafaranga 2,200 azabonekeraho. Reka tujyemo natwivugeho gato. Yasohotse ku wa mbere tariki 27 z'uku kwezi kwa karindwi, ikaba ari package yose hamwe ifite agaciro ka $1 trillion z'amadolari. Hakaba harimo amafaranga cyane yo gufasha ama state n'imijyi, hakaba harimo amafaranga yo gufasha ibitaro n'amashuri, hakaba harimo amafaranga yo gufasha ndetse no muri unemployment. Ariko ahantu hagiye bitandukanaho gato nuko yo kuri unemployment nkuko CARES Act bari barashyizeho mu kwezi kwa gatatu yatangaga 600 kuri buri muntu wese udakora, ayo akaba ari ya federal yongera ku yo state itanga kuri unemployment. So iyo rero yarenze 600 ahubwo yamanura hasi kuri 200. Noneho ikindi kugeza mu kwa cyenda gusa. Noneho bakavuga yuko nyuma yo kwa cyenda byari bikwiriye yuko bazajya bahereza umuntu amafaranga bitewe n'ayo yinjiza. So abapano kuvuga ngo nayo duhagufuye wese udakora ibintu nk'ibyo. Ikindi twavuga ni uko CARES Act nako iyi Hills Act y'aba Republike iravuga kuri tax cut, ku buryo bwo kugabanya imisoro bakata abakozi. Ikindi iravuga yuko buri wese akwiye kubona 2,200, umuntu mukuru, abana bakabona 500. Nubwo umwana yaba ari kuri college arengeje imyaka 17 n'ubwo ari mukuru wa bareklamye witwa ibyo bakunze kwita dependent, nabo bagombye kubona iravuga yuko bagomba kubona amafaranga gusa yaba 500. Ikindi twavuga ni uko nayo qualifications kugira ngo ukwalifayinge kuri aya mafaranga ni uko ugomba kubikorera ibintu munsi ya 75 ku mwaka, ariko ubirengeje kugeza hagati ya 75 kugera ku 99 anashobora kubona amafaranga ari munsi y'icyabiri gusa hari ukuntu bagenda bayagabanya. Yari partners cyangwa se abashakanye babara icyo gihe 150 no munsi nibo bagomba kubona icyabiri buri wese. Ubwo bivuga abashakanye bagomba kubona 2,800. Noneho ku bantu barengeje 150 ari kapo cyangwa se ari kuple bagomba kugenda agabanyuka kugeza ku 198. Aho ngaho niho amafaranga agomba kugarukira kuri kapo abari hejuru yayo bagenda gutyo babona. Noneho icyitonderwa cyane cyane kuri iyi bill, iyi nayo ni bill nk'uko Heroes Act yatanzwe igatangwa n'abademokrati barangiza bakayitora mu nteko ishinga amategeko iyo bita House igatambuka. Kuba yaratambutse rero yajyanwe muri Senate, abasenateri barishyira ku ruhande kuko abenshi ari aba Republike barangije bikorera iyo nubwo yakozwe
ntabwo ari kuvuga ngo byamaze kubitegeka nayo igomba kubanza yato ako kugira ngo itorwe itandukanye cyane na Heroes Act kwari itandukanye na Heroes Act iriya yari yarakozwe ya tiriyoni eshatu bagomba kwicara bakumvikana kuri imwe bagomba gutora muri sena bivuga ngo abasenateri baturuka mu Repubulika n'abaturuka mu bademokrate noneho ubu bagomba kwicara hamwe bakareba muri izi bili zombi bakagira ngo zihuriza kugira ngo itegeko ribe itegeko ryemezwe nuko rigomba kuba ryaratowe n'abadepite n'abasenateri perezida akabona kubisinya ikigaragara kuri Trump we ari fine yigishe komentari yashyiraho kuva mbere ariko ku basenateri no ku barepubulike aracyari ikibazo kandi ikigaragara ni uko izi pakeji zombi ziratandukanye cyane bivuga ngo iyi pakeji nibayijyana baramutse bayitoye muri senate bakayijyana muri house house ntabwo yatoye kuko ni ntoya cyane ugereranyije nabo iyo bari bakoze nabo abasenateri bakayanga ikiriho rero ni uko bagomba kwicara bakumvikana bamwe bakazana iyabo n'abandi bakazana iyabo bagakompara bakagiramo imwe bari buhitemo bakazajyana kwa perezida ikaba ari yasinye niko bigomba kuba ikindi ikintu cy'itonderwa nashyiraho ni uko kugeza iyi saha iyi package yatanzwe n'abarepubulika ariko n'abasenateri bwa ntabwo baricara ngo batore ifite amahirwe ijana ku ijana guhita itambuka mu basenateri ariko ntabwo amatora ari ikindi nimara gutorwa aba house nayo nagomba kongera igatora so rero ikiriho ku wa mbere nimugoroba bahise batangira ibiganiro byo kugira ngo barebe uburyo bazihuza ariko ikibazo kiriho ni uko impaka nyinshi ziri kuri aya mafaranga 600 abarepubulika bashaka kugabanya akaregera 200 nabwo bakayatanga kugeza mu kwa cyenda gusa abandi bo kujya bashaka gutanga 600 kugeza umwaka urangiye icyo ni kimwe icya kabiri ni uko iyi package irimo ibintu byinshi irimo amafaranga menshi cyane iyi package y'abademokrati irimo tiriliyoni eshatu muri izi tiriyoni eshatu tiriliyoni imwe gusa bari baregeneye imijyi n'amasiteti mu gihe cyo iy'abarepubulika yose byose birimo na sitimirasi cyose zo guha abantu n'ay'ibitaro n'ibiki byose buri kimwe ari tiriyoni urumva rero ko harimo diferanse nini cyane bagomba kugira bahure bishobora gufata igihe kandi hariho deadline yo kuba bamaze gukora bino bintu deadline yatanzwe na Mitch McConnell ari we speaker wa senate ni tariki 7 z'ukwezi kwa munani kubera yuko tariki 7 ari umunsi wa nyuma w'akazi kuri congress tariki ya 8 bagomba kuba batangiye ikiruhuko cyabo cy'iminsi 31 bivuga ngo niba batari batora batari bumvikana ngo batore mbere y'itariki 7 z'ukwa munani ni ukuvuga ngo byaba bigoranye bigaragare ko bagomba gukora uko bashoboye tariki 7 imirimo yose ikaba yamaze kurangira rero ndaza kuberekana magic number zabashije gutangwa z'itariki amafaranga agomba kubonekeraho ariko ikigaragara ni uko bose bafite ubushake bwo gushyiraho stimulus package kandi inkuru nziza irimo ni uko bose bari guhuriza kuri stimulus check y'icyabiri bose baremeranyaho aho batumvikana gusa ni ku mapo amwe n'amwe ndetse n'amafaranga bagomba kugenera imijyi bagomba kugenera amasiteti bagomba gufashisha ibitaro bagomba gukoresha muri sekirite n'ayandi n'izindi nzego zitandukanye rero ntabatindiye CNN yabashije gukora magic number
y'itariki abantu bazabonera amafaranga mushobora kubibona ku website ya CNN cyangwa se ya website ya CNN. Abasenateri nibaramuka kugira ngo aya mafaranga atangwe nibura mu kwezi kwa munani, nuko Sena yazaba yazatora iyi stimulus package bitarenze tariki esheshatu z'ukwezi kwa munani. Tariki esheshatu nene House ikayitora ku tariki, bigenze bityo wenda perezida nawe akayitora ku tariki, akayisinya ku tariki icumi nibura bakurikije amatariki na procedure na experience ya kazi akuye mu kwezi kwa kane no kwa gatatu, barabona amafaranga yazoherezwa ku bantu ku tariki nibura 24 z'ukwezi kwa munani. Inyo tariki ya vuba ishoboka abantu bashobora kubona amafaranga mu gihe cyo abasenateri baba batoye iyi stimulus package bitarenze tariki esheshatu, ndetse House nayo ikayitora ku tariki zimwe, ari umunsi wa nyuma bagomba kuba bari mu kazi. Then ibyo nibyo bigomba kuba kugira ibyo bishobotse nibura tariki 24 z'ukwa munani projection, bari kubona ko nibura amafaranga yaba agiye hanze abantu bagatangira kubona andi ma stimulus check. Iyo ni option ya mbere. Option ya kabiri isa naho idashoboka, nuko bakongi basunika vakanse zabo zikigirayo bakabanza barangiza iyi dosiye, ariko iyo ngiyo ifite amahirwe make cyane kuba yashoboka. Iyo ni option ya kabiri, bakabasunika iminsi bakumvikana, bazarangiza kumvikana bakabona gutora bakajya muri vakansi, nibura bamaze gutora hasigaye akazi ka perezida ko kuzasinya, we yanasinya bari muri vakansi. Option ya gatatu ni uko bazatora maybe bari mu rugo kuri social, kuri Zoom cyangwa se kuri mavideo, ariko iki nacyo gisa naho kidashoboka cyane, ndetse cyane kuko n'abari muri vakansi bari muri vakansi ntabwo basubira mu matora kandi bari muri vakansi, icyo gihe baba basubiye mu kazi kandi bari muri vakansi. Option ya kane ariyo ishoboka cyane mu gihe cyo tariki izi tariki zagira batari babyumvikanaho, iyo irashoboka cyane nuko bakigaruka mu kwa munani tariki mu kwa cyenda tariki umunani ni uwo munsi bazagaruka muri vakansi, bagomba gufunga imirimo yabo ku tariki 7 z'ukwa munani bakazagaruka ku tariki 8 z'ukwa cyenda. Iyi tariki baje Sena igahita itora abadepite bagatora ku tariki 9 z'ukwa cyenda, byibuze itariki ya bugufi abantu baboneye amafaranga ni tariki 28 z'ukwezi kwa cyenda. Ukwezi kwa cyenda kugiye kurangira, bivuga ngo abantu bayaho neza mu kwa cumi. So izi rero nizo magic numbers abashe gukorwa na CNN bakurikije ama experience n'igihe byagiye bitwara mu gusinya, mu gutasinga, ndetse no mu gutanga amafaranga ya Cares Act yo mu kwezi kwa kane. Murakoze cyane rero, mukomeze mubane natwe, mukurikire ibiganiro byacu. Mbafitiye ibiganiro n'udushya twinshi mu minsi mike, muratangira mubone impinduka nyinshi, ndetse n'ibiganiro byinshi mudasanzwe mumenyereye, ndetse tuzanabakurikiranira amakuru y'izi stimulus check rimwe kuri indi. Murakoze cyane rero, mugire ibihe byiza.